Kukwita Mama Nancy, akunda kukwita Mama Réponse. Buri bisubizo mu buzima bwe. Abadafite ishyari bagukomera amashyi menshi cyane. Reka ndarike ufite impano ya Mama Gwiza abe hafi. Mama Gwiza, tambuka. Mama Gwiza ari hafi, tambuka Mama Gwiza. Mama Gwiza niba adahari, Papa Gwiza atambuke, ntacyo ntubona. Baragushima kandi aragushimira ko wamubaye hafi. Urwo rukundo n'urugwiro azahora abizirikana. Uri imfura, uzahorana ubugiri n'ubugingo iteka, uzahora wese imihigo. Impundu zivuzwe urwunge, amakondera atsikiye. Duhuze ibiganza dushimire Mama Gwiza, umubyeyi ukwiye gushima. Reka nsabe protokoli bamfashe banshyirire intebe hariya. Protokoli bamfashe banshyirire intebe hariya. Mama Noella, nkundira mu cyubahiro cyawe ufite Imana yaguhaye yo kwibaruka umwari mwiza w'umuco n'urukundo, utera intambwe. Shakanzu nkubwire icyiza wowe wambiriye umukami, ukankamira idateka rugori gahuri leta yo mwise mutangana mu nganzo niyawe mwezi ndi nza kuvugira imivugo we mvano yo kubaho uragahora igorora. Bajyaga bambwira ngo niyo naririmbira imineke nta n'igishishwa bampa, none niko bigenze. Bumbuza umuntu n'umwe umfasha kuririmba koko. Ndagira ngo nsabe ufite impano yageneye mama mube hafi. Mama wambyaye nakwitura iki, uri umubyeyi uri urukundo, nsanga umubyeyi anyihoreze. Mama wambyaye nakwitura iki, uri umubyeyi uri urukundo. Ati mama, ntabwo nabona uko nkuvuga, sinabona n'uko ngushima. Wambaye hafi kandi ntacyo ngushinja. Kimwe nigeze kuburana nka mama, icyo nabaga nkeneye cyose narakibonaga. Ntabwo wigeze untera agahinda mama. Aya marira ni ay'ibyishimo, aya marira ni ay'umunezero. Nanjye ikinejeje ni uko ntagukojeje isoni mama. Ni wowe nari mfite kandi ndanezerewe ko ubu nkingiye mama. Bagukomera amashyi abantu badafite ishyari mama. Mama, ndagukunda. Wazibye icyuho, ntabwo wigeze utuma ntiga. Mama, na masters ndayifite kubera wowe. Mu cyumweru gitaha ndabona doctorat, mama, kandi byose ni ukubera wowe. Mama, ndagushima kandi ndagushimira. Umugore wese wazanye n'umugabo we namuririre mu biganza kugira ngo twishime. Mushyikirize iyo mpano wamugeneye. Mama, ndagukunda. Ntabwo iyi mpano ariyo yonyine nguhaye. Basi impano nguhaye nubwo ngiye kuba umugore mwiza kandi nzakubyarira abuzukuru. Mama, abana nzabyara bazaba abana bafite umuco n'urukundo. Abanezerewe duhuze ibiganza dushimire. Jyewe Imenagitero Moses, kuva nabaho nibwo bwa mbere nezerewe kandi nibwo bwa mbere nishimye. Iyo mpano yanditseho ngo "Warakoze mama". Umukobwa wawe yateguye impano y'ikirenga yo kugushima kuri uyu munsi umushyingiye, ngo ahora yibuka ukuntu wamubaye hafi, ntacyo yigeze akuburana, ntacyo yabuze. Baragusezeranya ko azakubera umukobwa mwiza, azaba intwari izira kuneshwa, azunga imiryango inshuro ibihumbi, kandi azahora ari indashyikirwa ku wamushyingiwe. Noella, mama yambwiye ngo hari icyo ashaka kukongorera. Ba hafi y'ugutwi kwe, mube hafi agira icyo akongorera. Mama, mwongorere ka kantu bashaka kumwongorera. Hari icyo mama ashaka kukongorera, ari kumubwira ibintu ari bwibandeho kuri uyu mugoroba, muri iri joro ari kumwe na Dani. Ari kumubwira uko ari bubigenze, ngo ibi ubyibandeho, umukobwa wawe, ibi nubyibandaho uzarwubaka rukomere. Icyo cyatumye nzazana na so, s'il vous plaît, ubigenze gutya na gutya. Arabimwongorera byose, na rya banga atababwiye arimennye nonaha. Amubwiye uko abigenza. Mubwire. Amashyi menshi cyane rwose. Aragaze cyane, niwe mwiza, nyina w'umuntu ikazamura. Zuzuye amaso, niba mwiza, nyina w'umuntu, byarimbaga kugwa. Niwe mwiza. Niba mwiza. Niwe mwiza, nyina w'umuntu. Nshukiriza gatoya, iyo ntebe muyigize ku ruhande, mama ahagarare. Mama, ahagarara hagati y'abana bawe. Protocole, iyo ntebe muyikureho, mujye mukora nk'intore kandi byihute. Mufatane, mumwegere, mufate iyo foto. Mama w'umuntu niwe wenyine utakugambanira, niwe muntu wenyine wifuza iterambere ryawe, niyo nshuti magara yonyine itakujya kure nubwo waba uri mu mafuti. Mama w'umuntu muzabikurikirane, even na papa. Ndavuga umubyeyi nyirizina aba akomeye. Mukomere amashyi menshi cyane. Hanyuma mama, turagushimira ko wabyaye umukobwa mwiza nka Noella, ukamuha uburere, uyu munsi ukaba umushyingiye. Tambuka, ababyeyi nkawe bavuze impundu, impundu zivuzwe urwunge, amakondera ikintu uragahora ni byiza. Hanyuma nagira ngo nsabe wa mukobwa mwiza waje atwaje izi mpano Noella yateguriye uwo akunda amube hafi. Ariko mbere y'uko unzanira icyo cyo kunywa, bambwiye ko hari indi mpano turengeje ingoyi. Mama Shyaka, niba uri hafi, ngwino utakwe, ushimirwe, unatakirwe mu ruhame. Mama Shyaka, ngwino rwose. Iyo mpano yari itarahagera, ariko ndabona ihageze. Mama Shyaka, aba bana ngo baragushima, baranagushimira ko uri indashyikirwa, ngo uri umubyeyi utagira ishyari, ugira urukundo, ugira urugwiro, ngo uri umwesamihigo. Abari aha bagushime ko urwana ishyaka, izina ni ryo muntu rwose, uri Shyaka rwose. Bagukomera amashyi menshi cyane. Mama Shyaka, warakoze. Uzahora ushimwa kandi uzahora ushimirwa. Uragahora n'ibyo utunga, uragahora n'ishya n'ihirwe, uragahorana umugisha. Uri imfura cyane, bagukomera amashyi menshi cyane. Hanyuma muramukazi wawe nawe arashaka kugushima. Noella, tambuka. Uwo ni mushiki wa Rudasumbwa, tambuka rwose. Ubundi abaramukazi bakunda kugira ibintu by'amashyari no kurebana umushiha ni nayo umujinya, ariko urabona ukuntu akeye. Oh, bakunda ukuntu akanatirere kawe uhora wagasokoje, wagahagaritse neza. Uri imfura cyane, bagukomera amashyi menshi cyane. Uri imfura rwose. Baragushima ko wakunze musaza we, azahora agushima kandi azaguhoza ku ndiba y'umutima. Uri imfura cyane. Abatahira b'iwacu bitegure bahita batubwira amazina y'izo Noella yakowe, nyuma yo gukuraho urukoma kuri iri zimana Noella yateguriye uwakunda. Abatahira mwitegure rwose kandi ntimundire umwanya, mumbe hafi nyampinga.